Ushaka kundikodinga se? Eh? Oya, ntabwo ari ukukurikodinga. Umeze bite se, man? Ni sawa, muri kundi. Reka twikomeze akazi, nta mwana. Eh? Oya. Ahantu watakara nta n'umuntu wamenya ibyo ari byo. Hano se abantu barapfa rwose, abantu barapfa. Nk'ubu minsi yashize tumaze iminsi dushyingura abantu b'Abanyarwanda barapfa. Kubera iki? Reba nk'uyu, dore agasheke, reka tugure n'agasheke twirinde. Agasheke hano ni amafaranga make y'ibisheke. Nta nk'uko nakuze business hano rwose, urakora business ewana. Bambariye bambesha ngo ugiye i Buganda. Nese man, ubundi aha hantu haba ari ahagana he? Ahangaha hano dutuye muri wa musigiti wo kwa Kadafi, wa musigiti w'Inyamirambo ku meza n'ubundi Kadafi niwe Uyu wawubatse. nawo ni umusigiti wa Kadafi? Eh, ni umusigiti wa Kadafi. Kadafi niwe wawubatse? Kadafi niwe wawubatse. Uraza kubona kamera niba igeraho neza, uraza kubona uko umeze rwose. Ewana, ni umwe, ni umuntu wawubatse. Sha ewana, mu minsi mike yamaze hano muri Kampala, sha cyokoze biragaragara yuko Kampala ifite abantu mwa. Kampala harimo ingeri zose. Ha? Kampala harimo ingeri zose. Harimo Abanyarwanda, Abasomali. Reba nk'uyu mumotari, imodoka ikubiseho, ikubise. Ahubwo ubonye bitoya, ahubwo ubonye bikeya. Hatari kabisa. Mwe ni hatari, ni hatari, ni hatari. Hano nta mwana, nta mukuru, nta muki, bose ubona bari ingeri zimwe, bose ni abasazi. Sha inaha, sha inaha ni hatari shumi. Inaha reka nkubwire, burya imico igiye itandukanye y'ibihugu igiye itandukanye. Hano mu Rwanda tubere ni ahantu hari amahoro, so nyine ikintu cyose ushobora kugikora uvuga ati nta kibazo mfite. Ariko utenge ubu ngubu ushobora no kujyana telefone mu ntoki gutya, ugafite. Uri kuri telefone gutya, ukabona umuntu arayikwaza, nta polisi uri buze kugucya, ntaki ntaki. Ahubwo nabonye kare umumotari yaranyatse yanjye nari. Yayikwaka, umumotari yayikwaka. Ni bose ni abasazi. Ni abasazi, ni abasazi bantu. Biba bisaba kwikira akenge. Ewa, ubundi bisaba nyine guca akenge. Hano ikintu kibi cyaho, n'ubundi uca bugufi hano bakagusuzugura, waba umusazi bakagufunga. Urumva, sinzi nyine kugira ngo umenye nyine mba muzi uburyo nabigusobanuriramo. Eh? Muzi uburyo nabigusobanuriramo. Yeah. Ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo ibintu nta formule hano. Inaha nta formule haba, nta formule haba. Inaha nta formule haba. Hari ikintu bita embouteillage y'umuntu n'ikinyabiziga. Noneho aha ngaha ubonye, aho ubonye, urabona ko hano gutya, uno muhanda gutya wose ni embouteillage ntoya cyane. Uwa noneho wamanutse no mu mujyi hagati, waba wamanutse usa nkaho mu mujyi hari inyubako ya Mapera, suppose ko ari inyubako nini hano muri Kampala. Ah? Niho usanga gutya moto ku yindi. Reba hano nuko ino telefone nino na kano gacupa k'amazi kameze. Reka reka. Niko kaba kameze gutya, ewana. Ntayiva ku yindi. Imoto igenda ikwana kuri cyangwa moto igenda ikwana ku modoka. Ubuzima bwangahe ni dani, ni mu basazi. Ariko rero dore ejo bundi tuza mu modoka yansize hano hepfo, ariko sha hano hantu watakara. Hano watakara. Watakara. Hano watakara cyane rwose. Cumi ahantu watakara nta n'umuntu wamenya ibyo ari byo. Hano se abantu barapfa rwose, abantu barapfa. Nk'ubu minsi yashize tumaze iminsi dushyingura abantu b'Abanyarwanda barapfa. Kubera iki? Reba nk'uyu mumotari aba yiryamiye. Ino se ubu ngubu kurya niko kuryama kwe. Ubu gutya ureba uyu nguyu, gutya gutya ureba uyu nguyu. Cyane. Eh? Hata. Ko niko kuryama kwe, ubu yaryamye. Ubu tugeze ko ijoro riza akatajya mu kazi. Iyi gare. Cyangwa se akaba yaraye mu kazi, ewana. Iyi gare rero, iyi gare ni iya hehe? Iyi gare ni iy'Abakongomani. Abakongomani? Izi modoka zose ni izijya hehe? Muri Kongo. Oya, siriya. Izi modoka zose rwose ubona zose zijya Kongo. Siriya. Niho abakera, niho abantu rwose babapakingira ibintu byabo, ewana, b'Abakongomani bafite ikofi rya danger, bafite ikofi rya danger. Ikigaragara ni uko ndabona ngo Masaka. Nyamirambo hano ni. Uramutse uvuga ati njye ndi na Mirende Road hano gusa, atakugeza, nta bintu biba bigoyemo. Ah? Nta bintu biba. Aha ni ukuvuga ngo ni hamwe mu hantu nuza na Mirende Road. Za na Mirende Road. Ndabona hari Reba abantu aha, ubundi aha ngaha rwose. Ewa, ni ikintu bita imikorere inaha ni sawa. Imikorere inaha ni sawa, imikorere inaha ni sawa, imikorere inaha. None turi kudashaka gukora, turi kudashaka gukora rwose. Sha, ewa. Ubundi uko batwigisha gukora amaboko mu mifuka, urabona umusaza bina Muze hariya hepfo. Batwigisha gukora amaboko mu mifuka. Ubundi hano iyo wakuye amaboko mu mifuka urakora. Nkariya hirya mbutiyaje n'akasamutwe. Utari ni kana. Nuko ari muri feruje ariko. Oya, niba atari no muri feruje. Urumva hara rwose mbutiyaje hara rwose, ukuntu imodoka imeze ku yindi, ewa. Komeza hano hirya. Hano. Nese niko nese mukomeze ahantu. Ubu ngubu se ahantu ni heza rwose. Dore agasheke rwose. Urebe neza. Dore agasheke, reka tugure n'agasheke twirinde. Agasheke hano ni amafaranga make y'ibisheke, na nkuko nakubwiye, business hano rwose urakora business, ewana. Reka ndebe, reka nywa amazi warya igisheke cyawe. Hano amazi se, amazi aba ari ingenzi hano Kampala kubera ubushyuhe bwa hano hantu. Kubera ubushyuhe bwa hano hantu amazi aba ari ingenzi. None hatari, noneho hano harimo yaje ya dante. Y'amani, y'amazi. Ah, ntabwo tugura. Meze bite se? Natwe hano bakwete ni keza. Meze bite se man? Meze bite? Kari ni akamake. Ni akamake. Ese mwese murazifite? Ni akamake, ni akamake. Zikora iki? Izo mboro zikora iki? Uragushyiraho. Ushaka kundikodinga se? Oya, ntabwo ari ukurikodinga. Umeze bite se man? Ni sawa, muri kundi. Reka twikomeze akazi, nta mwana. Oya. Ay, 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 ay. Ibintu ntasema. Ushobora ko ducamo hano, ushobora ko ducamo hano, bakunze kuba bafite. Urihangana, moto z'ahanga urazihangana, ntabwo zimenyereye wowe, ariko urabyihanganira. Hatari kabisa. Urabyihanganira rwose. Urabyihanganira rwose. Abo ni abakunzi. Tuba dukorana ahangaha, ni abasazi bakugonga abangaha. Bakurya. Bakugonga abangaha nyana. Twiyambukire. Twagenda ubu ngubu kuko ugenda umenyera n'ibintu by'ahangaha, n'imihanda yose urayimenyera y'ahangaha. Aya. Nk'uko nagiye i Buganda nk'uko.